se bagize ngo tuzubaha televiziyo ya buryohe ari uko wafungishije abantu. Gufungisha abantu we buryohe nibyo ubona bizatuma channel yawe tuyireba. Kubemera Bibiliya, Bibiliya avuga ngo umuntu nagukosereza mwene so nagukosereza wikwihutira kumushyira abakuru. Mutorera umuntu umwicaze umubwira uti wa muntu we rero wakosheje icyaha cyawe n'iki n'iki n'icyawe ni bibiri n'ibitatu n'ibiri n'ibitanu umubwire ibyaha bye kuva ku cya mbere kugeza ku cya nyuma. Namara kubona ibyaha bye abireke, natabireka umutezo wa kabiri babe bangahe babe babiri nawe aze amubwire ibyaha bye nabyanga umutezo wa gatatu nabyanga ubone kujya iyo dutanga imbabazi wari kuzimuha mbere ugakora ikiganiro ukavuga uti njyewe yahanutse ariko namubabare kandi namubabare ntaramurega namubabariye ntange ntamututse namubabare ntamuteje abantu namubabariye ntamureze izo ari kuba ari imbabazi ko ari ukuvuga ati burya uburyohe yari yakiriye ubugiye ni umuntu usobanutse uburyohe kweri ni umuntu w'umupapa ni umutaramu ntacyo na kimwe umufitiye. Hanyuma nuza buryohe nawe ati rero tugomba kujya kumureka muririmbo. Ese iki cyemezo cya buryohe cyari cyo cyemezo cy'ako kanya direct yo gutajya muririmbo cyangwa yari kumutorera abantu babe babiri babe batatu babe bane babe batanu akamushyira hariya bakamugaya akavuga ati wa muntu we rero watutse umuntu tuka umuntu w'umubyeyi tuka umuntu utunze abana ufite urugo bakamukansaringa akamubwira ati rero kwagira ngo dukubwire iby'icyaha cyawe wakoze nurangiza usaba imbabazi mugenzi wawe. Ndagushimiye wakoze subscribe kuri Ndahiro Chance TV Show. Mwandi nawe utarayikora ndakubwiye ngo kora subscribe kugira ngo ujye mu muryango mugari wamaze gukora subscribe cyane ko tumaze kuba abantu 2024 turimo turasatira abantu 2025 kamabwire ngo mwarakoze cyane kuba mwarahabaye kugeza izi saha mudahari ntabwo twaba duhari kandi mutatweretse ko turi kumwe mudushyigikiye natwe nta kintu twakora rero urukundo rwanyu nirwo rumutumotiva kugira ngo n'ejo bundi twongere tugaruke dukore indi video. Uyu munsi rero tugiye kugaruka kuri jihadi ndetse na buryohe muziko ni ibintu byatrendinze cyane biratrendinga dore ko jihadi yarageze gutya agatuka buryohe akamutuka kuri mama akamutuka ku babyeyi ntabwo ibyo bitutu turi bubisubiremo ariko buryohe nawe agira gutya aragenda murega muri rebo maze kumurega muri rebo buryohe agaruka kuri cyane aravuga ati jihadi urapfuye urarangiye bimeze gutya na gutya nakureze abafana ba jihadi barahangayika baravuga ati no jihadi wacu ntuzongera kudusesengurira ibiki bintu byinshi kugeza isaha rero ntabwo uri bwigeje gufata jihadi ngo imushyire muri kasho cyangwa se mufunge cyangwa se mubaze ibyakoze kugeza isaha biracyaraho. Bimaze kujya aho ngaho rero uburyo ejo bundi yakoze video aravuga ati jihadi narakubabaye. Icyo rero nicyo tugiye kuganiraho izo mbabazi zije nyuma yo kuvuye kumurega niwamufate izo nizo mbabazi tugiye kuganira hizi saa. Mwa bantu mwe tujye tureka kwishushanya tujye tureka kuba twakwigira abantu beza twigire ndetse ufate abantu wenda mubacurike mubagire nk'amatente mujye mutanga imbabazi muzitanze muzitange kandi mbere kuzitanga imutagi. Reka dusesengure tugende gake akantu ku kandi. Jihadi yari ari kuri space nk'uko akunze kubikora na ba bagabo biwe baramura abazi benshi baragenda bavuga amagambo menshi ariko batangiye gukomoza kuri buryohe arangije jihadi aravuga ngo buryohe amutuka kuri mama we ku babyeyi be ntabwo ibitutsi turi bubisubiremo amaze kumutuka biragenda bigera kwa buryohe. Buryohe arabyumva biramubabaza aza kuri video aravuga ati jihadi yambabaje jihadi yantutse jihadi
mbese bigaragara ko byamubabaje ati niburi yasa kuntuka njyewe akantuka n'umugore wanjye ariko ntanukira ababyeyi avuga ibintu byinshi jihadi mbese bigaragara ko yababaje buryohe buryohe rero aravuga ati njyewe icyemezo mfashe kugeza izi saha ngiye kumurega muri ribu ngiye kumurega muri ribu ariko tutaravanga mw'abantu umwe ribu muzi icyo bisobanuye ribu bisobanuye Rwanda Investigation Board Rwanda Investigation Board mujye mutinya ikintu kirimo ijambo Rwanda ni ukuvuga ngo ni urwego rukuru rw'ubugenzacyaha urwego rukuru rw'ubugenzacyaha ese ibirego bijya muri ribu n'ibirego bigomba kuba bimeze bite kuba umuntu yagututse ari mugenzi wawe murakorana muragendana mwese murahiga imihanda muzi ko YouTube ari zo zibatunze muzi ko mwese murahiga umunsi ku munsi urangije umuntu wenda riramucitse nta bifu mufitanye ahandi hantu mwigeze muhurira ntabwo batikanije amasambu nta kintu na kimwe muhuriyeho ijambo riramucitse ahenda aragututse tuvuge ko yari yashyizemo akamwe da ntabwo tubizi ko yari yabikoze ariko tuvuge ko yenda jihadi yari yanyweye agashyiramo agacupa arangije ajya kuri space arimo arisomera agacupa karimo akanywa kawayi reka tubitekereze gutyo ariko byagenze ijambo riramucitse atutse mugenzi we kumutuka mu by'ukuri hari igihe unatuka umuntu utabigambiriye utabiteguye nta mutima mubi umufitiye ntacyo na kimwe umufitiye hanyuma nuza buryohe nawe ati rero tugomba kujya kumureka muri ribu ese iki cyemezo cya buryohe cyari cyo cyemezo cy'ako kanya direct yo gutajya muri ribu cyangwa yari kumutorera abantu babe babiri babe batatu babe bane babe batanu akamushyira hariya bakamugaya akavuga ati wa muntu we rero watutse umuntu tuka umuntu w'umubyeyi tuka umuntu utunze abana ufite urugo bakamukansaringa akamubwira ati rero twagira ngo dukubwire iby'icyaha cyawe wakoze nurangiza usaba imbabazi mugenzi wawe bashaka n'icyo kiganiro bakagikora jihadi ari gusaba imbabazi nzi ko jihadi nawe atari umuntu ugira gute atari umuntu w'igifura ku buryo yatinya kuba yasaba imbabazi cyane ko umuntu utinya gusaba imbabazi burya uwo muntu we sinzi urwo icyiciro wamushyiramo umuntu wakanga gusaba kuba yasaba imbabazi yakosheje kubemera bibiliya avuga ngo umuntu nagukosereza mwene so nagukosereza wikwihutira kumushyira abakuru mutorera umuntu umwe umwicaze umubwire uti wa muntu we rero wakosheje icyaha cyawe ni iki ni iki ni icyawe ni bibiri ni bitatu ni bine ni bitanu umubwire ibyaha bye kuva ku cya mbere kugeza ku cya nyuma namara kubona ibyaha bye abireke natabireka umutezo wa kabiri babe bangahe babe babiri nawe aze amubwire ibyaha bye nabyanga umutezo wa gatatu nabyanga ubone kujya ku bakuru ese iki ni icyaha nta mugenzi wawe musangiye akazi musangiye nk'uko mujya mubyita ngo imihanda iyo mihanda mugenda ntumbaze iyo mpamvu yivamo n'aho mpamvu ujya niba ari mwe mwicamo mwenyine njye byarananyobeye ngo musangiye imihanda banza mugira imihanda ya mwenyine ari kumwe mu mwiriwe bamuvuga imihanda nk'imihanda yatubabaje ngo imihanda turayigenda ninde utagenda imihanda n'umuyede agenda imihanda n'umufundi agenda imihanda hari umuntu agenda imihanda iyo mvugo nayo muyikosore nta mihanda yaba YouTubers nayo ndi kubona imihanda y'abahanzi ngibiki imihanda duko tugenda burabura bintu byinshi hanyuma rero iki cyemezo buryohe araza arigamba kuri YouTube aravuga ati njyewe namureze yambabaje namureze agenda afungwe abafana ba jihadi mwese mwihangane aratwihanganisha nanjye ndi umufana we
aratwihanganisha ibintu byinshi. Jihadi nawe ahari, urumva umuntu yakureze uko biri kose, umuntu yakureze ntawe ugomba kugiramo akantu k'ubwoba, kuko burya umuntu akujyanye mu buyobozi uko byagenda kose nta mikino iba igihari, urumva nawe yagizemo akoba arikanga ibiki n'ibiki, utuntu twinshi. Ariko RIB isesenguye ibyo bintu kugeza izi saha, yamaze kubisesengura ariko ntibigeze bahamagaza Jihadi, ntabwo bigeze bamuhamagaza ngo amubaze ibyo yakoze, bitewe n'uko hari igihe babona sometime ari n'amatiku. Burya rega RIB barigishijwe, RIB mutamugira ngo uko mubishya abashyiriye ibyaha nabo baranariza, ni abantu barize kandi akazi ni abantu bari professional, ntabwo bapfa kuza kwirirwa bapfusha esanse yabo y'ubusa ngo baze bafate umuntu, cyangwa se ngo bapfushe amayinite yabo y'ubusa ngo baguhamagare ngo uze kuri RIB for free. Nta kintu babona, hari igihe hari amatiku y'abantu babona nta shingiro bifite, nta reme kuba bafunga umuntu, yenda se ni umugabo Jihadi niwe ari umugana w'umusore simbizi afite ariko umuryango yenda cyane nawe ari yibeshejeho aritigitira, yavuze bwamututse kuri mama we, narangiza ngo bamuhamagaze. Bamaze rero kwicecekera, ejo bundi buryo akora video ati namubabariye. Ese koko izi mbabazi mwabaye kandi zo zitumye najya nkora ino video? Izi mbabazi koko ni imbabazi? Wamureze, wamujyanye mu buyobozi, uje gukora video, ukoze igitangaza, si bamuhamagaje, uragarutse ngo namubabare? Ese izo ni imbabazi koko? Cyangwa ahubwo ubonye ko nta kundi kuntu wagira, uravuze uti nyine reka niyunge nayo, kuko n'ubundi ntabwo bigeze baze bamuhamagaza, ntabwo bamufunze nk'uko nabyifuzaga ngo ntwike nerekane ko nanjye ndi umuntu ukomeye. Se bagize ngo tuzubaha televiziyo ya buryohe, ari uko wafungishije abantu. Gufungisha abantu wowe buryohe nibyo ubona bizatuma cano yawe tuyireba, ibyo bizatuma abantu bakuba, cyangwa ikizatuma kubaha ni uguca bugufi ukamenya ko uri ku karubanda abantu bazakuvuga, kuko abantu ibihumbi n'ibihumbi bagukurikira, ntabwo abantu bose babona ibintu kimwe. Benshi bazakunenga, bazagutuka, mana bazagukorera byose, sayinda ntibazagukubita, ariko amagambo yo uyitegura. Ariko se niba Jihadi yivugiye, nurangiza umujyane muri RIB. Iyo abantu nahamagaye abanyamakuru bagenzi bawe wizeye b'abagabo, umwe nawe umuhamagare umwicaze hamwe, umubwire uti Jihadi ibintu wakoze ntabwo ari byo, warantutse nsaba imbabazi. Yewe na Jihadi nabyanga, mujye muri RIB mubabwire muti ariko twanamubwira asaba imbabazi yabyanga, RIB ibyo ngibyo nibura yabyemera. So rero mwa bantu mwe, mujye mureka kwiyoberanya, wewe buryohe reka kwiyoberanya, uvuga ngo watanze imbabazi, izo mbabazi rwose ntizibaho, izo ni imbabazi ntizibaho. Wabanje urega umuntu, umaze kumurega nibaza kumufata, none ubonye ntako wagira uti ariko umuntu naramubabariye. Aya, izo ni imbabazi za nyirarubeshwa, ntabwo izo mbabazi njyewe nzemeye, ntabwo nzemeye, yenda yero shanse ntabwo nzemeye rwose, ntabwo nzemeye. Iyo dutanga imbabazi uri kuzimuha mbere, ugakora ikiganiro ukavuga uti njyewe yanutse ariko namubabare, kandi namubabare ntaramurega, namubabariye ntanjye ntamututse, namubabariye ntamuteje abantu, namubabariye ntamureze. Izo ari kuba ari imbabazi, kuko ari ukuvuga ati burya uryohe yari yakiriye, uryohe ni umuntu usobanutse, uryohe kweri ni umuntu w'umupapa, ni umutaramu, azi kwihangana. Ariko se buriya kwihangana ni uku, kwihangana kwawe ni ukuhe buryo? Ni ukuhe? Ukuhe? Njye nkoze ino video ikugereho, uyirebe, nurangiza uyigaye. Ziriya ntago ari imbabazi, ziriya ni ukwiyerurutsa, ziriya ntago, ziriya ntago ari imbabazi.
ziriya ntabwo ari imbabazi, ziriya ntabwo ari imbabazi, babanje kurega, babanje kurega, wari kumubabarira utararega, ukaza ugakora ikiganiro utaramugira gute, utara wajya kumurega. So rero mwese mukurikirana na Eloshanse, mbabwire ngo iyi ni yacu n'ubundi yigisha, ntabwo tuzemera ibitutsi, nawe uza muri komenti ugatukana ntabwo tuzakwemerera, nawe uvuga amagambo mabi ntituzakwemerera. Mbese ni cano yigisha cano y'abantu ba VIP basobanutse. So rero ikiganiro kigere kuri buryohe, kirebe kandi akirebe akirangize.